Yes, igitondo cyiza kuri mwe wese mutwumva mu masaha ya mu gitondo, igicamusi cyiza kuri twumva amasaha nyuma ya saa sita, umugoroba mwiza kuri twumva amasaha y'umugoroba, biraza guterwa naho utwumva uherereye ndetse nuko ingengabe yaho ihagaze. Turi mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa kane, turi tariki 24 z'ukwezi kwa 10, turi mu mwaka wa 2024. Turagarutse muri iki gitondo n'ubundi ibisanzwe kugira ngo tubagezeho amakuru akomeye cyane, akaba rero n'ubundi ibisanzwe ariko ari amakuru agomba kugenda yibanda hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, muri Kivu y'Amajyaruguru, mu by'ukuri muri uburasirazuba bw'iki gihugu cya Kongo. Akomeje kubera intambara rero ikomeye cyane irimo kugenda ihanganisha igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abambari bacyo, hanyuma bakabarishyize hamwe bakaba barimo kugenda baharasa umutwe wa M23. Hanyuma turagaruka by'umwihariko ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo, iyi mirwano ikaba yaragaragayemo ndetse n'indege z'intambara. Ni byishiro tubazaniye kuri iyi mirwano yabaye ku munsi w'ejo, ikaba ari imirwano yabere hano muri teritwari ya Warikare, aho rero FARDC bari guhonda gatoki ku kandi bavuga ko batari buze gukundira M23 ko ibinjirana cyangwa se ibagerana muri teritwari ya Warikare ngo nayo ibe yatangira kwigaruramo ibice byinshi bigiye bitandukanye. Ku munsi w'ejo rero indege nizo zakoze cyangwa se zarwanye hariya muri biriya bice, aha rero byabereye hose tujye kuza kugenda tubibabwira ndetse nuko byaje kurangira muri rusange. Igoma rero igomanaho mu ijoro ryashyize, noneho rwose haje kuba ikintu cyitwa sakirirego, kugeza ubwo noneho abaturage bavuze bati uko byaba kose noneho M23 ubanza yamanutse yamaze kugeramo indani. Ibi byose rero bikaba biterwa n'uburyo ki rwose navuga ngo isasu ryavuzagamo ubuhuha hariya muri biriya bice muri rusange. Muri studio rero kuri mikoro ya mbere ninjye Fighter, kuri mikoro ya kabiri rero nundi Sinamakosa arahabaye, waramutse neza Sinamakosa, bite bya aya bwakiye neza Fighter, uramutse uramukanye imbaraga n'imbaduko? Yes, navayo ko mbyutse meze neza nta kibazo. Yes, ngo bimeze bite se aho muri za Masisi, birabyutse bitubundi? Yes, muri Masisi naho turasimbukira turebe ukuntu gahunda zifashe muri iki gitondo, ubona ko naho mu bice bimwe na bimwe hagiye habyuka umutekano, ndetse ariko mu bindi tukaba tugenda twumva yuko M23 ikomeje kugenda yohereza abasirikare mu bice bijya bitandukanye. Turagaruka ahangaha mu centre ya Sake naho aho bikomeje kugenda biba ibindi bindi, dore ko bikomeje kugenda biri kuzamba umunsi ku munsi, nyuma yuko uyu muhanda Minova Sake Tena tugiye kongera kumva hari kuberamo za Nyamugigima. Turava ahangaha dusimbukire rwose ahangaha za Rucuro turebe uko ejo byari byifashe ku munsi w'ejo rwose, ngo naho ntabwo byari bimeze neza hariya aho bita za Rusekera. Ese aho byari byifashe bite? Naho turaza kubabwira uko bimeze nyuma yuko Gisegeti ageze Gisangani. Hari amagambo akomeye menshi yatangaje. Ese amagambo yatangaje abwira abasirikare ndetse n'abaturage baturiye iyi ntara nayahe? Turaza nabyo kugenda tubibaganiriza. Turasimbukira na Kivu y'Amajyepfo naho tubabwire uko bwakiye bimeze, dore naho uko bitiyoroheje naka na gatoyo. Icyo usabwa rero niba ugeze kuri uyu muyoboro ari ubwa mbere, nta kindi usabwa kitari ugukanda kuri subscribe cyangwa se sabone, kugira ngo inkuru zacu zikihagera uzajye ubona notification ikubwira ko twamaze kuba duterekaho cyangwa se tugera muri studio muri rusange. Niby'agaciro rero ubwo birumvikana no wamaze kubikora, reka tukubwire ngo ikaze mu muryango mukari mugari wa Eugene Official. Hanyuma rero kubabikoze kubasanzwe mwarabikoze, icyo musabwa nta kindi rero no gukanda kuri like ndetse na share, hanyuma none iki biganiro byacu cyangwa se inkuru zacu zahagera mukazajya mubonera amakuru ku gihe. Twihuse rero Sinamakosa, nakubwiye nti mu by'ukuri muri iki gihe cyanone kubitewe nuko amakuru ari menshi cyane, nukujya dukubita tubangura. Reka twinjire muri uyu mujyi wa Goma muri uburyo, reka twinjire hano muri izi nkengero z'uyu mujyi wa Goma mbere uko tuvugaho byinshi, reka twinjire muri uyu mujyi wa Goma muri uburyo mu by'ukuri muri rusange. Mugunga, c'est grave. Big time, c'est dans Ali Asai. Il est 18h55. Vraiment, Mugunga est vraiment dangereux. Avenue 17 janvier, par le Mamuru, par Yulu, ma venue Kashaka. Dès qu'on a chibiana, on dirait vite.
donc moi que que j'ai bien ça venait trop vite. C'est qui? Il y a 18h56. Il y a 18h56, vraiment, mon gonga, c'est grave. Grave. On va le monde. Alors, c'est tout qu'on a gouvernement. Qui ont tout mis mandat au Soboui, ceux qui sont gouverneur, on a gouverné mon âme. Donc, tu as dit, ça veut dire ma nyama. Je vous dis que tu as quoi, ma kima. Je crois que ça m'a battu ça. Ce qui est ma sasse, y'a pas. Urumva ko amasasu yari amasasu hano muri za Mugunga sina makosa abantu ngira ngo bamaze kubyumva nagira ngo wenda nibura tubwire n'abadukurikiye kuko hari abantu badukurikiye batumva rugagi Swahili mu byukuri uyu mugabo cyangwa se uyu ni umutaramu wari uri hano muri uyu mujyi wa Goma warimo kugenda agerageza gusangira n'ubundi abari kuri rezo gusangiza aho kuri rezo sosio ibiri kubera hano muri za Mugunga muri rusange. Nisikilie munyumvire pale moya moya aha ni mwe rimwe pam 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 wa soda kwa yivuzia mu vile guys abasirikare bari kwigira kurasa mu mugi ntaka fata yako bwana mimi ni pige yangu vaza sikile reka nange rwose fata imbunda yange nange ndase oya uye muturanye oya nturasa aho twategereze. Voisin supplique. Oui, mon tour, ami. Oui, nous, il y a plus vite. Oh, ma soeur, voilà. Aho ni Mugunga hano mu nkengero z'umujyi wa Goma. Bonsoir group ya bari asaizi ko salama kizani amakuru ko salama na ese muri amahoro basi tumushukuru Mwenyezi Mungu nubwo bamwe bari amahoro abandi atari amahoro ariko dushima Imana inchete ya Kongo igihugu cyacu cya Kongo sa ville tembo sagenze unaanza wa tembo imeze nk'inzovu imeze nk'uko wakwica inzovu yo ville nk'ya Kongo wese akajyaza akitwariraho ku Kongo. Sio rahisi na sio leo wala kesho. Kuko ibiri kubera muri Kongo ntabwo byoroshye. Wanapenda Kongo na Waafrika wanapenda Kongo, Abanyafrika bakunze Kongo. Kutukosesha tu amani. Bashaka kutubuza umutekano. Wanapenda. Wanafia njo minere. Bari gupfa amabuye agaciro. Wanaleta kavita Kongo jua nini? Sio minere. Izi ntambara ziri kwa muri Kongo n'ukubera ikisamba wa agaciro. Tunajua. Jo. Adui ya kwanza ni mkongomani. Umwanzi wa mbere ni umukongomani. Unakuya piga mwanzako. Ukaza guhangana na mugenzi wawe. Asanyewe bakongomani amwezi jiunga fasi moya. None se mwe bakongomani ntago mwakwishira hamwe. Mwanza deliberance. Mukaba mwacungura igihugu cyanyu. Mwanza batwenye batagwa deliberance. Muzinga igihugu cyanyu hari abandi bazaza kucungura. Hari abandi bazaza kukirwanira. Sasa tukwe makini, tukwe nakini. None twitegure. Na shida yetu siye wa guvernema yetu. Kandi kibazo cya infiltrate yacu. Iduhagarika. Infiltrasyo. Je na tutese na tufikisha mu ene ivu. Niyo iri kutubangamira ndetse ikadutesa kuri uru rwego. Bonsoir groupe. Nata uliza hivi. Je nshaka kubaza gute. Je nishiye FARDC yetu. Kuchi, haijua ke atake au provoke kumba
atari cyo ntabwo gitangiza urugamba FARDC iprovoke kumba kuko kina na rimwe FARDC yatangiye kwenye biku lakini M23 yo inaweka inafaa M1 haipigane M23 iragenda kicara inaprovoke kumba na pale pale unasikia yagira ngirarwanya ukaza kuma ngo haraho yafashe FARDC likuwa kuma FARDC yo haese manu inaprovoke kumba idahaguruka ngo ibe yakabaje eventrua pale kwenye balikuwa ndetse ngisange mu eventrua aho bari ndetse nginahagaruka nini vile kila siku shiye kubera iki twebwe kila siku buri munsi ari twe duterwa cyamase tugabwa he bitero eh FARDC kwenye balikuwa hakuna siku na kuna saa utasikia turumba aho FARDC na eventrua kakimbia eventrua ifite ngo tuvuge ngo eventrua yirutse iko sa vile ile nyimbo yenye no no uyu bwana aliimba bimeze nkuko yandirimbo uyu mugabo yari ni baruku akusenya kweli tuki la fasi kwenye biko na kamata bana pabakiana kuko buri hantu hose bimeze kuna gana chimba kale ngo shoma kama tetra za mingi sana mai este Kwa mura burasira zuba bwa Kongo ni distre sana. Twagiye twumva barwana. Tugushi distre. Ariko imiyoborere ya Kinshasa iri kutujije. Se se fe. Enya haina. Ngo bari mu biganiro, ngo bari mu gahenge. Ariko ntacyo gitanga. Sasa nzuri. Shiye population. Shiye twebwe abaturage. Ya hii vita. Shiye turenganira muri mirwa. Shiye tusabire matapiza abo, matapiza kufunyangia. Nka matapiza abo kugenda. Tapiza kufunyangia ni shiye vraiment. Bakamate bawe population bafate bayica abaturage bafanye viole mu population batu bangiye mu matande refuge abaturage bajye mu bigo chakula hakuna ba viole batu mu matande refuge bombe ziwawe vraiment ni hatari sana vraiment ni hatari tu ione mbali leta yacu nirebe kure kusaidia population ngo gufasha abaturage ingali bangali bazima abandi bakiri bazima tanke bakubazima batu bafasha abantu bakiri bazima na guverinema dufashwe n'iyo imiyoborere ya Kinshasa hanyuma sina makosa nagiraga ngo nubundi du ari hano mu mujyi wa Goma twinjira cyangwa se duhera na gacerero hano ni muri Mugunga ngira ngo mwana agiye mu byumva ko hari haraza Mugunga imbunda zavuge no masaha y'umugoroba cyangwa se masaha y'ijoro nimbunda zidasanzwe kuko zitandukanye nimbunda ubundi twari dusanzwe tuzi zavugiraga muri uyu mugi wa Goma abaturage rero benshi umvishe ko ubwoba bwaraye ari bwishi cyane aho ndetse abenshi bavuga bati noneho birakaze bakava bati ese noneho natwe duterura imbunda tujye kurwana bitewe n'iki umuriro wari mwishi cyane kugeza amasaha ntabwo turamenya ngo ese iyi mirwano cyangwa se uku kurasa kwaba kwaterwaga niki ese yaba ari FARDC yahanganaga na Wazalendo ukuko ikigaragara cyo izi mbonano n'amakosa zavugiraga hariya ntabwo ari imbunda twavuga ngo ni imbunda z'Abazalendo ntabwo twavuga ngo ni kanti volere kuko umvaga ko mu byukuri wagira ngo numwanzo ruhanganye nundi kuko yaba imbunda z'umusada ndetse habaho no kurasa wumva masasu rwose avuza ari menshi cyane kuburyo wagiraga ngo nibura n'abasirikare batari munsi ya 30 bari kurasana n'abandi nka 30 niyo mpamvu mu byukuri bigaragara ko aya masasu none atari bisambo hatabaye kuba basubiranamo ubwabo birashoboka cyane kuba hari nk'umwanzi runaka ari wamaze kuba abinjiramo yes kuko uruvishe urufara rw'amasasu ukuntu yari menshi ndetse no rw'abaturage bagendaga bumva urusakuru we bakumvaga yuko atari aba bandi basanzwe cyangwa se atari baba bandi bagenda bakajya kwambura abaturage ahubwo bigaragara ko hari icyabaye nubwo tutaramenye ngo rwose niki cyabaye ahangaha muri za Mugunga cyatumye haraswa amasasu angana gutya dore ko yari menshi cyane ubona ko rwose imbunda amoko yose bagendaga bagira gutya gakozamo rwose ukumva bari kurasa kandi ubwo ari mu baturage ibi bintu rero kakomeje kugenda bigaragaza nyine za ntege nkiya za FARDC ahumvaga abaturage bavuga ati se nimba ari no kwiga kurasa bakagombye kwigira mu mujyi kuko ubona ko rwose ari ibintu bikomeje kugenda bigayika ku ruhande rwa FARDC ndetse n'abambari bayo bitewe n'uyu mujyi ukomeje kugenda ubura umutekano muri rusange mwebwe nguko rero urumva ko Wazalendo ahangaha rwose muri Goma yewe ni FARDC bakomeje kugenda bagabo n'abaturage bitewe n'ibikorwa bari kugenda bakora kuko uku kurasa amasasa angana gutya ntabwo twari duherutse kubyumva muri uyu mujyi wa Goma dore ko byari bimaze kabiri rwose tutumva
aya masasu angana atya abaturage bo rero bari hariya bakaba bakomeje kugenda bibaza icyo guverinema izajya gukora uko mwumvisha no muturage uruvuga ati kandi buri ushobora gusanga ibi bibaye biri kuba ijoro ryose mu gitondo wajya kubona ukabona abanyoreje manda ngo bagiye kumfunga nyamara batari no kundinda ukibaza rero kuntu abaturage nimba bashobora kwibaza ibi ngibi bakavuga ati se ubwo nka leta imaze iki nimba idashobora kuba iyahangana n'ibibazo bikomeje kugenda bibera mu baturage atese ayo ubwo buyobozi bwaba ari buyobozi bwoko ki niki kwereka yuko rero abaturage bamaze batagifite icyizere abayobozi bakomeje kugenda babayobora kukubona yuko rwose ntacyo babafasha n'ikira kimwe muri uyu mugi wa Goma reka twinjire hano mu byukuri mu bice ku munsi wejo byaberagamo imirwano ndetse ndimo ndagenda nshakisha n'amakuru ngo ndebe ko no muri iki gitondo iyi mirwano yaba izindutse n'ibice ro bya hano muri territoire ya Warikare ariko by'umwihariko akaba ari bya bice n'ubundi bikora kuri territoire ya Masisi ndetse na territoire ya Warikare inkuru idasanzwe tubazaniro ni urugamba rwabaye ku munsi wejo ndetse rukabasira makosa rugamba rwagaragayemo indege hari inkuru wa breaking ku mugoroba washize ku munsi wejo uvuga ko narebye title mbona ngo ewe 23 yashize hasi indege ku butaka bo birashoboka kuba abantu benshi mu byukuri ntago babyumvishe cyangwa se hari abantu benshi batumvishe ngo ese mu byukuri indege E23 yashyize ku butaka ni iyihe ariko reka amabwire ko urugamba rw'ejo rwaberemo intambara ikomeye cyane ndetse ikaba ririmo indege kuko ku munsi w'ejo iyi mirwano yabere E23 ifite defense hano ku musozi witwa ngo ni Bigogwe uyu musozi kakaba kanze nongere nkarebe neza kugira ngo ibintu bigende neza gusa nari nabanje kubabwira mu kigano kibanziriza icyejo mbabwira ko doke kibanziriza icyo igiheruka mbabwira ko FARDC yagize irya indege zabo zose bazisiga ibara rimeze nk'iza nk'irya Monisco nk'irya indege za Monisco urumva kanze gato rwose Yes. Nukuvuga ngo ejo nari nababwiye mu byukuri ko indege FARDC bazifashe bazihindura amabara nk'aya Monisco ndetse zimwe ziri gutunda ibikoresho zikabivana hano Igoma zikabijyana zapinga zigatunda n'abasirikare aya akaba ari amakuru nagendaga mpabwa na drone zanjye ziri mu mpande zigeze zitandukanye yaba drone yanjye iri hano ku kibuga cy'indege Igoma ndetse ukongera na drone yanjye iri hariya mu byukuri muri zapinga yavugaga ko hari kumanuka abasirikare ba special force b'abahibu ariko hano Igoma bakambwira ko mu byukuri munisio ibikoresho byaramanurwaga cyangwa se byarapakirwaga mu byukuri muri zo ndege zisa ni za Monisco bikerekeza muri ibyo bice n'ubundi birimo kuberamo intambara cyangwa se bari kurwaniramo ahagana no nyuma yaho ntabwo nari impari nari mfite izindi gahunda mu byukuri nari nagiyemo naje gutungurwa no gutangira kumva uri muri breaking uvuga uti noneho imirwano y'uyu munsi irimo za kajugujugu cyangwa se indege ku buryo E23 yamaze kurasa indege naje guhita mbikurikirana no sina makosa amenya ko iyi ndege yazarashe harimo iyagiye kurasa ahantu bita ku musozi wa Bigogwe uyu musozi ngo ukaba uri muri Masisi ariko n'ubundi ni muri Masisi aho urimo uburibo urareba muri ibi bice bya za Kalembe bivuze ngo uko byaba kose izi ndege n'ubundi koko ku munsi wejo muri bira bice ziriwe zogoga zirwana nkuko ku munsi wejo wabitangaje muri rusange n'imirwano rwose ejo wabona ko yari yafashe indi ntero ubona ko fighter yo byageze igihe bifashisha indege ni kigaragaza yuko rwose bazanye imbaraga zidasanzwe
ubona ko imirwano y'uko munsi wejo yari yafashe indi sura ubona ko ari ku rundi rwego ubona ko yabari M23 yari yafashe hasi hejuru ariko fighter ngo na FRDC ndetse n'abambari bayo ngo bari bazanye noneho n'abasirikare badasanzwe dore ko na za crap ngo noneho zari zihari ngo mu buryo bwo kugira ngo bazibire yuko M23 yakomeza kwinjira muri arikare ifata ibice bigiye bitandukanye ngo dore ko iyi territoire iri no mu territoire afite ibirombe bya zahabu bakavuga yuko ribora ngo M23 iramutse ikandagiye muri iyi territoire ibintu byahinduka bikurundi rwego kuko noneho ngo babona amafaranga bitandukanye nariye yazarubaye ngo birwa bavuga ngo noneho ngo bigaragara ko yabigize izindi maraga kugira ngo bazayigegure cyangwa se bayisimbure muri iyi territoire ya Warikare byazagorana ngo ariyo mpamvu rero ku rugamba urugamba rwejo hari hifashishijwe ibikoresho navuga biremereye cyane ndetse byo mu buryo bwose ibishoboka n'ibidashoboka aho ngo bari bafashe hasi hejuru kugira ngo barebe yuko noneho batasebera ahangaha ariko ngo bikaba byararangiye n'ubundi M23 ikomeje kugenda ibasi ibatsinsura ndetse ibakura mu bice bigiye bitandukanye so urumva yuko rero ejo muri za karembe rwose wari umuriro aho rwose nge natangiye kubona ngo no kuba FRDC ndetse n'abambari babi baragiye mwari amashyamba M23 ikaba itarabonye uburyo yajya kubataganyura mwari amashyamba itaramenya aho bari nuko ingo ugomba kugurusa za drone zikagenda zirigushakisha naho bari muri ayo mashyamba urumva ko urugamba rwo ntabwo twavuga ko rurekeye aho ahubwo rushobora gukomeza bitewe n'urwego M23 yamaze kubishyiraho. Yes, nari nkivuga rero kubijyanye n'urwo rugamba ndimo ndagenda nanjye nako ndondosha cyangwa se mbabwira kuri ibyo kuri izo ndege zarashe ku munsi w'ejo ejo izi ndege se n'amakosa ngo zakumanukiye imwe irasahara ahantu bitazabigugwe kuri defense ya M23 gusa ntabwo M23 mu by'ukuri yigeze iyisubiza kuko nubundi ngo yaje irasa avegerema iyo tuvuze avegerema mu by'ukuri babarashe buhumye ntago babarebye naho bari kurasa wenda gato cyane sine makosa tunahita dufatiraho tubwira abadukurikiye ko mu by'ukuri kuba watangaje ko indege yarashwe ntabwo navuga ngo mu by'ukuri wababeshe bitewe n'uko hariya urugamba rwari rurimo indege ahubwo birashoboka kuba drone yaguhaye amakuru ariyo ishobora kuba mu by'ukuri yibeshe ikakubwira cyangwa se ikayaguha nabi kuko amakuru naje kumenya ntabwo ejo barashe indege ngo igere hasi ku butaka indege ahubwo zagiye hariya muri ra misozi zirarasa imisozi iratigita ariko M23 ntibabasha kuyisubiza inyuma M23 nayo iri gukora ibishoboka byose kugira ngo ibe yakwisubiza cyangwa se igumane iyi teritwari ya Warikare nayo iyinjiremo ariko no kungawa zirwana ku butegetsi bw'icyisha sa nabwo nabo basizoye barimo kurwana umuhenerezo kugira ngo basubize inyuma uyu mutwe wa M23 hanyuma ubu tuvugana M23 amakuru arimo arangeraho nuko M23 agace cyangwa se ahantu bita ngo ni hano za ihura iyi ihura M23 yose yamaze kuyibikaho nta gace n'akana kamwe FARDC igifite hano muri hura iyi hura rero kaba ari ahantu hagizwe n'imisozi itari mike ariko ngo hakarimo umusozi umwe uri strategique uyu musozi rero mu by'ukuri uri ahantu bita ngo ni ku mukore ubu tuvugana M23 uyu musozi nawo yamaze kuwibikaho yamaze kufata cyangwa se irimo irawukontorora bikaba ari byateje umwiryane cyangwa se byatumye ingabo ziri kurwana ku butegetsi bw'icyishyasa zabuze aho zahera cyangwa se aho zamenera kugira ngo zibe zabona uko zitangira kugaba ibitero kure mu 23 namenya andi makuru anavuga ko M23 yaba M23 hariya hantu irimo irarifosinga byo ku rwego rwo hejuru mu gihe ariko ku rundi ruhande FARDC nayo irimo kugenda ihari forcinga ndetse ikaba iri kohohereza abasirikare badasanzwe umutwe udasanzwe aho abahibu aribo bakomeje kugenda basukwa hariya nk'uko wari ubikomojeho barimo kuzibira ngo M23 itinjira hara muri iyi teritwari ya Warikare ngo ibe yatangira kwibikaho ibice byinshi dore ko nk'uko wari ubivuze ngo iyi teritwari ya Warikare igizwe cyangwa se irimo ikintu bita amabuye y'agaciro ya zahabu bityo ngo M23 noneho
iramutse igeze muri territoire ya Warikare ikaba yagenzura ibice byinshi bijye bitandukanye ngo byagora cyane FARDC kuko ngo M23 ngo ishobora no guhita itangira kubona noneho mu byukuri abayishigikira cyangwa se ababana nayo muri uru rugamba bakomeye bashobora kubona babo donc ngo hari n'ingango hari n'ibihugu biri inyuma ya FARDC cyangwa se biri kurwana ku butegetsi bw'ikishyasa bishobora guhita biva muri uru rugamba cyangwa se bigatera umugongo FARDC leta zizazarata zakishyasa bashobora ngo guhita baterwa umugongo bigatuma ngo M23 ubwo ariyo bajya inyuma bite nuko abagabo sina makosa kuba bagufasha mu rugamba cyangwa se kuba bagushigikira muri kuri tere kubijyanye n'intambara ahanini ngo bigendana nuko nubundi mu byukuri ngo uba bafite icyo barimo baragenda bagukuraho rero bakavuga bati M23 niramuka igeze ahantu cyangwa se ifashe iyi territoire ya Warikare iyinjiyemo bakavuga bati nta kabuza mu byukuri M23 bishobora guhita bihinduka abateraga inkunga FARDC cyangwa se bagendaga bayishigikira bagatangira kuyitererana bakajya inyuma ya M23. Ni ukuvuga ngo ugeze hano muri territoire ya Warikare ubwo ni hano muri za Karembe nubwo FARDC nayo irimo irikina ko iri muri iyi centre ya Karembe uku ni ukuri kwambaye ubusa ntabwo FARDC ishobora kuba yanusutsa ubuzuru ngo ibe yakandagira muri la centre yewe n'umuzarendo ntiyakandagiramo ariko ku rundi ruhande namaze kumenya ko FDL ndetse n'abazarendo bari hariya barimo baravuga bati umanika gati wiciye ku kamanuro bikagusaba guhagarara FARDC ngo babimye ibikoresho batuma bava hano muri Karembe iyo rero ngo bahabwa ibikoresho ngo bagombaga kurwana hano muri Karembe ntibayive M23 ntibakuremo bakagumamo none kugira ngo bayisubiremo ni ikindi kibazo mu byukuri muri rusange so urugamba rwo kumusojo karwabaga ari urugamba rukomeye cyane ndetse tutanasiri kwirengagiza ko no muri iki gitondo anytime dushobora kumva nabwo isasu irimo kuvuza ubuha kuko bihari ahantu navuga ko ariyo territoire yimukiyemo imirwano ndetse akaba ari n'imirwano ikomeye cyane sinamakosa Yes akaba ari mu Rwanda rwose ikomeye iri kubera hariya muri territoire ya Warikare ubona ko rwose ibintu byamaze kuba byagera ku rundi rwego kuko M23 ngi territoire nayo irayishaka ku bubi n'ubwiza kuko ahangara rwose ukomeje kugenda wumva ibikomeje kugenda bihabera ubona ko yaba M23 yaba FARDC ntabashaka kuba batakaza agace na kamwe ariko nyine birangira iyo urugamba rubaye hagize iyo mpaka zicitse cyangwa se amagambo ashize ivuga tukamenya ibyagiye bikurikiraho muri rusange reka tubanga rero muri Warikare tugaruka ahangaha muri Masisi duhere ahangaha za Bwiremana twababwiye yuko uyu muhanda rwose watangiye gukorwa n'abita abakondanyeri cyangwa se babandi bagenda bakora mu muhanda bawuharura ndetse bagenda bakora n'amasuku yawo abaseburiya M23 ntabwo ishobora kuba yabitambika oya M23 ntabwo ishobora kuba yabitambika abantu bari gukora umuhanda rwose ibi byo ntiyabikora kuko twarabibonye haba hano muri za Rucuro hari amasosiyete yarimo aragenda mbere y'uko intambara itangira akora imihanda hakaba n'andi masosiyete yakoraga ibijyanye n'amashanyarazi igomero ry'amashanyarazi abaro nubwo urugamba rwabaye hano muri za Rucuro kugeza ubwo M23 yigaruriye hano hantu muri territoire ya Rucuro mu byukuri ntabwo twigeze tubona bahagarara cyangwa se ngo bahura n'inkomyi nubundi imirimo yabo barayikomeje barayikora ndetse inarangira neza so rero mu byukuri ntekereza ko hano niba bano nabo batangiye kubaka cyangwa se gukora iyi mihanda navuga ko mu byukuri M23 ntabwo ishobora kuba yateza inkomyi muri ibi bikorwa by'iterambere kuko M23 n'ubundi byamaze kugaragara ko iyo icyo iba ishyize imbere n'umutekano ndetse n'iterambere ry'abaturage muri rusange Yes ararongo nyuma yuko abaturage bari bagiye muri ra muhanda bari kukora rwose kuko bari bumvise yuko bategetswe kukora kuko umuhanda ugiye kongera gukoreshwa aho kugira ngo ajye akoresha ikiyaga cya Kivu gusa FARDC rero ibintu ntabwo yabyakiriye neza cyangwa se yabyakiriye kugira ngo bumve yuko abaturage bagiye gukoresha uyu muhanda nta ntambara ihabaye
cyangwa se M23 ariyo iri ku kontrola bikaba byatumye FRDC ngo yongera kuzana abandi basirikare benshi cyane biganjemo za Ibona za Anaconda bagiye kongera kubura imirwano muri uyu muhanda Sake Minova. Ni ahantu rwose hakomeje kugenda harangwa n'imintambara cyane mu kiriya gihe cyashize, ubona yuko FRDC yakoze ibishoboka byose kugira ngo uyu muhanda iwigarurire, ariko bigenda binanirana kuko M23 yababereye ibamba mwa bira bice ikomeza kugenda rwose ibakubita bajyana kure bituma uyu muhanda batawigarurira nkuko bari babyiteze. Ibirango fayita akaba babonye yuko kongera kurekura uyu muhanda bakawukoresha M23 ikontrola kaba ari nk'agasuzuguro cyangwa se gusuzugura FRDC ngo kuko byabigaragaye yuko M23 ikomeje kugenda iri gutegeka ibice navuga biri hafi cyane naho naho FRDC iri. Ibintu rero ngo bikaba byamaganye bavuga yuko bagomba kurwana ndetse M23 bakayikura mwira misozi kugira ngo uyu muhanda ukomeze kugenda ugenzurwa na FRDC. Nubwo bikomeje kugenda bigorana dore ko nibwere Imana navuga mu nkengero za FRDC iyirimo, ariko nayo ikaba mu kindi gice ubona ko ari ibice bikomeje kugenda bigaragaramo imbaraga zidasanzwe yaba ari M23 yaba ari FRDC, ubona ko nta witeguye kuba ngo yakwemera gutsindwa mwakiri ya gice bakakugira ku fayita ahangaha ngo baramutse baharekuye bakahaharira M23 no kuba bayobora goma bayikontrola dore yuko hariya bari ikiyaga cya Kivu kihakoze bakavuga ati nta wamenya brega bajya gukoresha naye amazi kugira ngo binjire muri uyu mujyi wa Goma. Urukumva rero ko baba ngo bahawe inzira mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu gihe baba batahanganye nabo ngo babakure muri ibi bice. Ariko twareba naye 23 ahazashasha za Kirochi za Bukobati ndetse na za Bweremana ubona ko ikomeje kugenda rwose ihakontrola umunsi ku munsi nayo ititeguye kuba yahatakaza mu gihe yaba bavuze yuko igiye kugabwaho ibitero. Ngayo ngukora nguko uko hano muri uyu muhanda bimeze, sinzi niba FRDC noneho ibyo yihaye iribuze kubigeraho dore yuko mu gihe cyashize hibu zaraje rwose zimara hafi icyumweru zirwana ijoro ryose bukarinda gucya ntacyo zigezeho, Anaconda zikaza zikarwana ku manywa bikarangira abamercenaire bazana ibikoresho biremereye barakozaho biranga. Sinzi yuko rero abangaba baje bo nimba hari icyo baraza kuba bahindura mu bijyanye n'uru rugamba rwo kubera ahangaha. Ni mu gihe muri Sakeho naho bari gukubita agatoki kandi bavuga ati igihe twagerageje bikanga noneho aho buraza gukera sinzi ngo niki turaza gukoresha kugira ngo tube twatsinsura M23 ive muri bibice. Ni mu gihe M23 ikomeje kugenda ibashyiraho igitutu navuga ko bugarijwe kuko kuba muri Sake ukaba za Minova, ariko iyo misozi yose igiye ibari hejuru batayifite bikomeje kugenda bibatera inkomyi cyangwa se batera ubwoba bituma rero batatuza ngo bavuge yuko bakontroye hariya, kuko bakubwira yuko M23 hariya za Sake ndetse na za Minova ihakontrolera muri iyo misozi yigaruriye, bigatuma rero FRDC itizerwa cyangwa se itaba yagirirwa icyizere kuba ahangaha yayobora ahangaha ifite umuterakano bitewe nuko M23 ibari hejuru muri rusange. Ubwo rero uyu nibize kubatungura igihe muramwumvishe uyu muhanda tena Sake Bweremana wongeye kubera mu mirwano nyuma yuko twari tuzi yuko ushobora kuba ugiye gufungurwa ku neza nyuma yuko FRDC yari isa nkaho yari yamanitse bigaragara ko yatsinzwe, ariko ikaba yongeye kugira gutya rwose kwinyara mu isunzu ivuga ati turongera rwose guhandaho turebe yuko nimba twagerageza amahirwe ya nyuma hakagira icyo byatanga muri rusange. Ngibyo rero byo muri Bweremana na za Minova ubona ko rwose ngo ibitwaro byose bishoboka n'ibidashoboka bamaze kubizana yaba ari ku ruhande rwa hano Sake yaba ari ku ruhande rwa Minova, ubona ko ngo bashobora kongera kuba bakwatakira rimwe bakareba ko hari icyo bakora muri rusange. Oya, twanabonye ko iyo babonye hari ibice cyangwa se ari nk'ahari nk'ahantu M23 yashyize imbaraga barimo bararwana nibwo baboneraho guhita batangira no gushakisha ukuntu noneho bakwataka muri iyi mihanda kugira ngo bare ko M23 niba yakuye hano nk'ingabo ikazohereza kuri iyo tere iri kuberamo imirwano kugira ngo barebe ko mu by'ukuri bafatiranya abahasigaye bakabaca mu rwuho bakaba bafata cyangwa se bakwigarurira tune duce turi mu nkengero ya Sake. Bwo ndavuga yewe na za Mushaki zirimo nkavuga za Kiroshi nkavuga iyo mu by'ukuri za ahangaha za Bweremana mu by'ukuri utwo duce twose bahita bagerageza gutangira kwataka
kugira ngo barebe ko M23 yaba itafite imbaraga zihagije hanyuma bikabyabafasha mu byukuri kuba bakwigarurira ibyo bice. So rero ubu tuvugana birashoboka rwose kuba mushobora gutangira kumva kuko turi kumva urugamba rwawe uribukana kiragiye urugamba ruri hano za Rubero za Kanyabayonga za Rubero na hano sake baratakaga buri munsi tukumva ngo batatse sake batatse ariko nuko icyo gihe babaga ari no kurwana za Rubero. So rero nkanavugane n'ubu ngubu ntibize kugira uwo bitungura nibumva bari kuvuga rwose cyangwa se batangiye kwataka hano muri izi nkengero cyangwa se hano muri iyo mihanda wahoze ubabwira bitewe nuko iyo bacunze 23 haraho irimo kurwana bikomeye nabo batangira guhita bagira bate batangira guhita bahataka muri rusange batangira guhita bahataka kuko bazi ko M23 rwose nta gisirikare navuga nta basirikare benshi ifite ngo bazi ko bamwe babagiye gutanga za musada mu bindi bice ariko bikarangira rwose bagabye ibitero aho babigabye bagasanga n'umundi zambaraga ziracyahari bagasanga ntaho zagiye ni muri navuga ko ari muri ya system yo kugira ngo bajye batakira rimwe batake ngo mu bice byose M23 ngibure aho yajya gutanga musada ariko mu byukuri ahubwo dusanga niyo batakiye rimwe usanga ahubwo bakubitirwa rimwe bitewe nuko basanga ahariho hose bagerageje kuba kwataka usanga M23 ibihari rwose imeze neza ndetse ibiteguye ibira bikabigaragaza yuko ahangaha yaba ari yisake yaba ari bweremana yaba ari mu bindi bice M23 akugira ko ifite abasirikare bahagije bashobora kuba barwana ndetse bakaresista aha hariho hose bagabwaho ibitero ibyo ari byo byose ubona ko rero ntabwo birebuze korohera rero FRDC nubwo bazi yuko ngo muri bira bice abasirikare benshi bagiye hariya navuga za Kareme ngo gutanga musada abandi ka barageze za Masisi bakomeje kugenda bitegura urugamba hari amasisi ariko ntabwo ibi rwose tukavuga yuko ariko kuri kuko aho bagerageje hose kwataka bagerageza kuba batsindwa kuko nta rugamba n'uru na rumwe nkuko bari abaturage bo muri Goma bari kubivuga FRDC yigeze irwana ngo itsinde bitewe n'iki bitewe nuko ubusanga imitegurire yabo iri hasi ndetse ari no guhangana n'umutwe twavuga umaze kubarusha ubushobozi dore ko uyubonye M23 muri iki gihe dusanga ifite ubushobozi nibura bushobora kuba bwahangana n'iyi FRDC ndetse n'abambari bayo ndetse bigatuma n'abasirikare ba FRDC bamwe batangira gucika intege kuko ngiye barwaniye naru nta kantu nakana kamwe bigeze baka M23 akaba ari byo rero ngo bikomeje kugenda binabakoma mu nkokora bigatuma bitera n'icyizere kuko akubwira ati niba tumaze imyaka 3 turwana ariko nta gace nakana kamwe turigarurira ni kigaragaza ko dufite intege nke mu gisirikare cyacu ngiyayo nguko rero ngibyo uri kugenda bibera hariya ese M23 FRDC none wari kirabuze gukora kidasanzwe ese n'ubundi ni bya bindi bisanzwe byo kugenda igaheruka igaba ibitera ariko kugira ngo izatsinde bikabiyera ikibazo reka dukomeze tubitegereze tubihanga amaso turebe niba hari icyo biri buze gutanga mu bijyanye n'icyizere noneho bihaye cyo kuba bakwigarurira ibice bijye bitandukanye navuga biyobowe n'uyu mutwe wa M23. Yes, reka tuze kureba ikiri buze kuvamo gusa icyo twababwira cyo nuko hano hantu ibintu byamaze gufata indi ntera urugamba rwongeye gusubira aho twakwita ngo ni ibubisi bitewe nuko impande zose rwose zirimo zirarebana ayingwe hano muri iki kiba cyanyiragongo rero naho mu byukuri bikomeje kugenda hatutumba umwuka w'intambara cyangwa se bikomeje kugenda bigaragara ko naho anytime bashobora kuba bakozanyaho ni nyuma yuko mu byukuri FARDC ingabo ziri kurwana ku butegetsi bw'ikishya sa zikomeje kuri forcinga abasirikare batari bake hano muri iki kibaya by'umwihariko hano za Kibati hanyuma rero ku ruhande rwa 23 nayo ikaba irimo kugenda ifunga neza zone zose kugira ngo mu byukuri irebe ko batagerageza kuba bakwinjira mu birindiro byayo cyangwa se muri NWO zabo aha rero ngo abari kwasukwa nga benshi ngo nabarwanyi ba FDLR no barimo barasukwa hariya hantu rero bakango bari kuva hehe barimo barava muri biriya bice namaze kumenya ko ngo nababandi bajyanwaga mu byukuri hano uzi uko mu minsi yashize hari maze iminsi ari kuvugwa ibigendanye na operation ngo yo kujya guhiga FDLR nyuma rero yuko iyo operation yari yatangiye kuvugura biza bamwe batangiye guhungishwa ari kujyanwa za Warikare president nange ngo Warikare zitwa za Kisangani iyo ngiyo za Katanga
mu makuru nabashe kumenya nuko bamwe ngo batangiye kubagarura bitewe nuko nubundi iyi operation bimaze kugaragara ko itazaba rwose ntambaraga bayishyizemo cyangwa se ifite bityo rero bakavuga bati noneho rero kaba kamane kaba mbaya mbaya tugomba kugira gute tugomba guhita dutangira rwose kwataka cyangwa se kubagarura bakaza hano bakaba barukora akazi bakakomeza urugamba bakataka mu by'ukuri kuko turimo kwatakwa cyane kandi FDLR nibura nibo bagerageza guhangaza bakarwana ubwo rero twavuga ko ibiri kubera ahantu nabyo ntago byoroshye sire makosa ibiri kubera ahantu ntago byoroshye bitewe n'uro urugamba kuntu uko bweza kugenda navuga rushirwamo imbaraga zidasanzwe ubona ko rero biratuma ahangaha rwose biza guhindura isura kuko imbaraga zo zashyizwemo igisigaye no kuzikoresha muri rusange reka dusimukire muri ahangaha gisangane n'uruzinduko uyu mugabo bita Antoine Felix Gisegeti Kirombo yagiriye hariya muri kisangane ni nyuma yuko rwose mu gihe navuga ari igihe kirekire uyu mugabo bagenda bamurega kuba adasura igihugu cye nkuko bisanzwe adasura abanyagihugu mu bice mu ntara zigeze zitandukanye akibera Kinshasa rwose ahubwo ngo inzindiko nyinshi cyane akagenda azikorera iburayi ndetse no ku mugabane wa Asia iyo no ku mugabane wa Afrika naho kugenda sura intara zigeze zitandukanye ukagenda biba ikibazo yagiye gisangani amakuru rero atugeraho nuko ngo uyu mugabo akigerayo bamubajije ibijyanye n'intambara iri kubera ahangaha muri Kivu y'Amajyaruguru asubiza avuga yuko rwose ntibakababeshye yuko M23 ibaho ntayibaho ahubwo ari igisirikare cy'u Rwanda gikomeje kugenda kibabangamira umunsi ku munsi ngo ni nyuma yuko rero yabwiye abasirikare bangaha ndetse n'abaturage yuko ntibazigere bakira M23 mu gihe ngo yaramuka igeze ahangaha kuko atari abakongomani nk'uko bivugwa ahubwo ngo ari abanyarwanda bakomeje kugenda bahungabanya umutekano wa Kongo ibindi biraro bikaba byarakiriwe n'abaturage bangaza gisangane ariko bamwe bakagenda batabyakira bitewe nuko harimo abazukuri kuko burya umuntu azukuri kugira ngo uzamubeshye biragorana cyane ariko ngo akakomeza kugenda yihanangiriza n'abasirikare bakomeje kugenda bagaragaza intege nkeya ku rugamba kuko ngo ari kuvuga yuko bibitari bikwiriye ku gihugu nka Kongo kigaragaza ikigaragaza intera navuga ntoya cyane kubijyanye n'urugamba kuko iyo barwanye ngo nta nagakina kamwe babasha kuba bakwigarurira akavuga ati rero mwakagombye kuba mwigaragaza rwose mukikora mu mitana mukibwira batanazi dore ko nibaramuka banageze angaha ngo muri gisangane bizaba bimaze gufata indi sura kuko bakubwira ko nibamara gukuramo wari kare hazaba hasigaye gisangane ndetse n'intara ya Chopo ubona ko rwose ngo bizaba nabyo hugarijwe bakavuga ati rero M23 iramutse ivuye isotse muri Kivu ikinjira gisangane ikinjira muri Chopo byaba bigaragaye yuko noneho itagikeneye intara ya Kivu nkuko bivugwa ahubwo noneho igiye kwigaragaza ifata ibindi bice bijye bitandukanye birimo n'izi ntara nyinshi cyane ibiro bikaba byatumye ngo Gisegeti yinginga navuga abaturage ndetse n'abasirikare gufatanya bakagirana imikoranire kugira ngo bakomeze kugenda bahashya abangaba bavuze ngo ni M23 ngo nyamara ari abasirikare ngo ba RDF bihishe muri M23 ngaho usanga M23 yo ngo ntambaraga ifite ngo zo kuba zafata n'umurenge cyangwa se hariya babyita navuga sheferi oya sheferi nini cyane sheferi se ni groupement ni nka groupement cyangwa se localité abakubye ati M23 nta bushobozi ifite bwo kuba bafata groupement cyangwa se localité ngo sibye abagenda bayifasha atari ko ariyo mpamvu tugomba guhangana nabo tugakomeza kugenda tubyigaho ariko abaturage bamwe baramaze atese ko biyamamaza tubwiraga yuko uzatera u Rwanda ukarubuza umutekano bitewe n'uko rwakuzengereje ati ubyo urabivugaho iki ibi rwose yavuze ati nimugire icyo mubivugaho kuko rwose ngutaranirwa garamye agira ngo ijuru riri hafi uru Rwanda ntagara urwo kwishoraho ni ibintu dukomeje kugenda dukurikirana tukareba yuko hari icyo twazakora mu minsi iri imbere ariko nanone ngo bakaba bamunenga yuko hari igihe bajya mu biganiro ariko bakabihakana nyamara bo babireba yuko babirimo ibi rero ngo akaba babyise kudistray abaturage cyangwa se kubajijisha ati bijyanye navuga nibyo muri kuvuga ko muri mu biganiro nyamara ibiganiro M23 iri kugenda ifata ibice bigiye bitandukanye ati ntago twiyumvisha iby'ibyo biganiro murimo ati kuko nta kuntu mwaba muri mu biganiro ngo twumve ngo M23 yafashe iki yafashe ibindi bice
Ati rero nibigaragaza ko nibiganiro muha muvuga yuko murimo ari byabaringa ubona ko nubwo agize navuga uruzinduko agiri hariya ariko abaturage bagaragaje imva mutima zabo bavuga yuko ibyo bari gukora byose batabyishimiye ndetse no kuba bamaze igihe bagenda babeshya abaturage bamaze kubirambirwa bigatuma rero ikizere cyarayoyotse kubijyanye n'abayobozi bayoboye Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Uyu mugabo rero sinzi ngo nicyo arakora kugira ngo abaturage bongere kugira kumugirira icyizere ni mu gihe rwose ikinshasaho ngo bari bafite gahunda kongera kuba bahindura itegeko nshinga kugira ngo uyu mugabo akomeze kugenda ngo abungabunga navuga ibyo yagezeho nubwo dusanga nta na kimwe yigeze ageraho ubona ari ukwambura Kongo ayambura gusa ariko ibijyanye no kuvuga ngo arayoboye cyangwa se ayishyire ku murongo byarakomeje kugenda bigorana. Ngibyo rero ibyo uyu mugabo akomeje kugenda ashyira mu baturage ababwira yuko YM23 ntayihari ahubwo ari baringa ari na RDF ikomeje kugenda igaragara mu sura YM23 ariko abaturage bamwe bakavuga ati nta n'icyo bitwaye niba aramenye yuko ari na RDF akagombye kuba warahanganye nayo ukayikura ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe abaturage bavuga yuko rwose ibyo bakora byose nta ruvugiro FRDC ifite nta n'icyo babeshya kuko bamaze kwivumbura amayere yayo yose bamaze kuyabona ari ukubeshya abaturage muri rusange. Ngo ngukora rumva yuko hariya abaturage nabo ntabwo bishimye nubwo uyu muyobozi yagiye kubasura ari kubona yuko bamaze kumenyera yuko ari kubabeshya muri rusange. Ariko twavuga ko mu by'ukuri nubwo yababesha none yatangiye gufata yatangiye gukora igikorwa cy'ingenzi cyo kujya kubasura cyo kubasura ubone ni gake twumvaga mu by'ukuri uyu mugabo Kisekedi yahagurutse akajya gusura abakongomani cyangwa se agafata nk'agace runaka ubundi yahoraga ari kwitegurira ibijyanye n'urugamba kumva ngo yagiye mu bihugu runaka gusaba ubufasha urabona n'iki n'iki. So rero niba yatangiye kugenda ahubwo twamusaba cyangwa se abaturage bamusabe abe yanakwijugunya rwose aze hano na za hano goma naho ahagere asure abaturage akomeze iki gikorwa abaturage bakomeze kugenda bamubona naho ubundi bitari ibyo harimo arababesha to. Reka tuvanga rero tugaruke hanga muri rucuro ejo rwose inkuba yabashije kuba yakubita abantu batatu harimo umugore wari ubyaye rimwe ndetse n'umushumba wari uragiye inka ariko ikubitamo n'umusirikare wa M23. Ya. Hari n'umusirikare wakubiswe n'inkuba. Hari n'umusirikare rwose wanyagiwe n'inkuba ariko we ntabwo ngo yaje kuba yakwitaba Imana. Inka se nizo ayo matungo n'iki n'abandi nibo baho bitabye Imana. Uyu mushumba niwe mugore we bitabye Imana. Umusirikare we ntiya uyu musirikare yaratabawe rwose baramukebagura vuba vuba ngakaba ari wo mu special force M23 baramukebaguye. Yikuvuga ngo imvura ikunya iya inkuba ikunyagiye. Ikunyaye cyangwa se gukubise. Oye gukubise byita kunyagirwa n'inkuba. Ubundi yo hari ukuntu bagukeba vuba vuba iyo amaraso avuye ntabwo uburyo bugipfuye. Nivuga ngo baba bagupfubije. Ntabwo bugipfuye. Kereka iyo bagutereranye ntihagire ubwo utukorera ubutabazi. Ariko hagize uko yaba afite urwembe yaba afite umuhoro akaza akagukebagura amaraso akava biba bikemutse. Uyu musirikare ngo akaba yaratabawe vuba vuba nyuma y'uko rwose yanyagiwe n'iyi nkuba ariko aba bari bamuri hafi rwose bari bazi iyi gahunda bahita bamukebagura rwose baramurasaga arongera arazanzamuka ubona ko ngo ari ibintu byabere hariya rwose za rusekera na bonya drone yacu rwose iri hariya izatongwa ariko mu byakiri hari azakanaba ubu ngubu noneho niyo yageze niko kugenda ibikontrolera. Yagiye dudondosha aya makuru tubyaye ko rwose ahangaha ni twavuga ko ari nk'impanuka rwose yabaye ku munsi w'ejo ubona ko hariya n'agace gakomeje kugenda karangwamo rwose inkuba muri rusange. Uyu musirikare rwose akaba yaranyagiwe n'inkuba ariko akaba atarabashije kuba yakwitaba Imana akaba akiri muzima aracyahumeka umwuka w'abazima ubona ko ari ibintu navuga ari byo kwishimirwa ku ruhande rwa M23 kubavuga babonaga yuko ari igihombo gikomeye kuba batakaza uyu musirikare ukomeye cyane navuga ubarizwa muri ba makasike. Ya byaba ari igikorwa byaba ari ibintu bikomeye cyane byaba ari ibintu rwose cyaba ari igihombo gikomeye cyane ariko se buri umuntu wakubiswe wanyagiwe n'inkuba akayirokoka buriya ntabwo ahava buriya akifite imbaraga zo kuba yarwanara igihe yamanza kugenda akitabwaho igihe imvura iguye ariko ni uguhita afunyamo aba yarahuye n'ihungabana nta kibazo
yarakize rwose nta kibazo. So ubwo rero tureka tuvanga aho turi gusimukira muri navuga leta ya Kinshasa ngo M23 atangiye guje guteza umwiryane muri leta ya Kinshasa bitewe nuko ngo ukuri kugenda yigarurira ibice niko ngo abayobozi bamwe ba Kinshasa bari kugenda bagira gisegeti na matase ko tubona iki cyama cyaraturushije imbaraga nta kuntu twagenda tuki tugihereza ibyo cyifuza intambara ikarangira abantu bamwe mu bayobozi bari muri ba Kinshasa ariko bamwe bakavuga tereka reka bya bigayitse kubona twarayinangiye tukavuga ngo ntabwo tuzaganira nabo kireba bigaragaye ko tuganiye nabo tukabahereza ibyo twifuza tukaba tugaragaje gutsindwa ni mu gihe navuga ngo ubita Moise Katumbi akomeje kugenda ashinja leta ya Kinshasa kuba ngo ari ifite inyungu muri iyi ntambara iri kubera muri Congo nibyo ngo kuko iyo urebye amafaranga yakagombye kuba akoreshwa mu guteza igihugu imbere bayakoresha mu kuyiba bavuga ko bari gutegura urugamba bigatuma ngo leta ya Kinshasa itifuza ko uru rugamba rwarangira ngariyo nyirabayazana y'uru rugamba rukomeje kugenda ruri kubera ahangaha mu burasirazuba bwa Congo kuko ngo uyu mugabo unavuga Katumbi yavuze yuko ngo leta ya Kinshasa fighter iramutse ibikeneye uru rugamba rurangiye ariko ngo nanone itabikeneye uru rugamba rwazafata imyaka n'imyaniko kuko ngo ubona yuko bafite ubusambo ndetse n'ubujura bakorera muri uku gutegura uru rugamba ngo bigatuma rero batakwifuza yuko irangira kuko ariho bari kurira muri rusange Yes. Ngo komba yuko ngo muri FRDC ndetse no muri leta ya Kinshasa batangiye kugira umwiryane bitewe na M23 kuko bamwe batari kuvuga rumwe kuri uyu mutwe. Bamwe bavuga ati se uwabaganiriza tukabereza ibyo bashaka, abandi ati se kariho turira, byaramuka intambara irangiye twakongera kurira hehe. Ubona ko ngo byateje umwiryane bishobora no gutuma ngo harimo abanyapolitiki bamwe na bamwe dushobora kumva basesekaye muri M23 bitewe nuko batari gucana uwaka na leta ya Kinshasa. Yes, sina makoreka duhinira nga tuze kugaruka muri update time dushimire cyane abantu mwabanye natwe kuva ku munota wa mbere kugera ku munota kunota wa nyuma mwakoze cyane sina makoreka tuze kongera amasaha akurikiyeho. Yes, tuza kongera amasaha akurikiyeho ariko dushimira abo twabanye nabo bose utarakanda subscribe rwose abikora cyangwa se sabone yarangiza akakanda no kunzogera ubundi ukakomeza kugenda tubana nabo umunsi ku munsi mukomeze kunogerwa na gahunda zacu. Ciao ciao.